bisa naho ari we wahimbye business y'ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge mu buryo bubyaraka yabo k'amafaranga n'ababicuruza bagahinduka bahirwe ku rwego rw'isi. Yabigeze hahari nabikesha guhangana bikomeye urugomo iterabwoba n'ubwicanyi kumutangira no kugongana n'inyungu ze byari urupfu ko wari wese abasirikare abapolisi abanyapolitiki n'abategetsi cyangwa abandi bari bahanganye ku isoko ry'ibiyobyabwenge uwari we wese muri aba yari afite amahitamo abiri yonyine akubiye mu ntero yamamaye n'ubisubirwamo kenshi peter au plomo l'argent le plomb silver au lead urafata amafaranga ya ruswa uhore uko angana kose ndayafite ndayaguha ibyo nubyanga ubwo urabuhise mu rusasu mu byivugo n'amahamakarishye nk'aya mu gucuruza kokayine benshi mu bo bahuriye muri izi nzira bahisemo ubuzima aho kuraswa bakira miliyoni nyinshi yabahaye ngo bamureke nawe yicururiza uko ashaka abandi babivanye mu rupfu yakoze amabi menshi mu kurengera inyungu ze bwite. Pablo Escobar niwe tugiye kugarukaho muri iki kiganiro ibiri ari by'ubutegetsi. Pablo Escobar a créé l'industrie de la cocaïne. Il a mis au point un réseau de distribution qui lui a permis d'amasser plusieurs millions de dollars. Sa survie dépendait de la terreur qu'il savait inspirer. Il a ainsi fait des choses abominables. Pablo Escobar yavukiye ahitwa Rio Negro Antioquia muri Colombia ku itariki ya mbere mu 1999 afarashwe ku ya kabiri mu kwa 12 mu 1993. Ikigo mpuzamahanga cye cy'ubucuruzi bwa kokayine Medellin Cartel mu bushoroshero bw'ubuhangange bwacyo nicyo cyacuruzaga 80% by'iki kiyobyabwenge muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku buryo cyapimaga miliyari zigera muri 22 buri mwaka. Kenshi Escobar yiswe umwami wa kokayine bw'isi niwe muntu wacuruje ibiyobyabwenge ku kigero cyo hejuru akora ubwambuzi ubujura no kwica atunga amadolari menshi kurusha abandi bose babyishoyemo mu mateka ya vuba mu isi. Uvanyeho miliyari nyinshi yari yarashoye muri business y'ibiyobyabwenge mu ntangiriro z'1990 yari atunze miliyari 30 z'amadolari y'Abanyamerika niyo yabashije kumenyekana. Uyu munsi ahwanye na miliyari zisaga 58 n'igice mu madolari y'Abanyamerika ari mu ba mbere batunze amafaranga menshi mu isi kugeza n'ubu. Yize mbese mike gusa muri Universidad Autonoma Latin Americana muri Medellin ahava atarangije atangirira mu bucuruzi bw'ibintu byinshi binyuranyije n'amategeko nk'amasegereti yo mu bwoko bwari bubujijwe mu gihugu amatike mahimbano y'ingendo na tombola ariko yishora cyane mu kwiba imodokari ubundi agashimuta abantu imiryango yabo ikazongera kubacira icyera bamaze kumwishyura. Pablo Escobar niwe wa mbere watangije imihanda y'ibyerekezo bishora ibicuruzwa byose bibujijwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bikagezwa y'ububina bwiza. Kuva mu 1975 yahindutse umwanzi ukomeye w'ubutegetsi bw'Abanyamerika ku buryo yinjiza gatoni zigera muri 80% za kokayine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abivanye muri Colombia. Ku myaka 20 gusa ibikorwa binyuranije n'amategeko birimo n'ubujura yabitangiranye n'inshuti ye Oscar Benel Aguirre mu gushimuta abo mu miryango y'abakire yabikuyemo amadolari 100,000 ari nayo yahereyeho ashora muri kokayine. Inzozi ze za mbere ko ari ugukorera Alvaro Prieto nayo wari ibandi ikomeye acuruza ibintu byinshi mu buryo butemerwaga n'amategeko. Ibi nabyo amaze kubigeraho ku myaka 22 yonyine yari amaze gutunga miliyoni ye ya mbere mu mapesos yo muri Colombia. Mu myaka ine ikurikiyeho yari amaze kugera kuri konti ye bwite muri banki miliyoni zisaga 3 z'amadolari. Pablo Escobar uretse kwambutsa kokayine ihishe mu mapine y'ibinyabiziga yabonye amafaranga ahagije akajya binyuza mu ndege ze bwite yajyaga nitwarira zimwe muri zo kugeza atunze indege 15 nini n'akajugujugu 6 zo gutwaramo kokayine ye. Il a déclaré la guerre à la Colombie en quelque sorte et la Colombie lui a déclaré la guerre. Guhera mu 1984 Escobar yakanze Colombia abaturage barahaba ahitana batari bake muri bo barimo abaturage basanzwe abapolisi abasirikare abanyamakuru n'abategetsi banyuranye ubwe ku giti cye yahamijwe kwica abarenga ijana. Il était vindicatif et n'oubliait jamais un affront. Lorsque quelqu'un s'opposait à lui, il lui rendait l'appareil et se montrait impitoyable. C'est le criminel le plus brutal et le plus insensible que le monde ait jamais connu. Muri aba Pablo Escobar yishe abakandida batatu biyamamarizaga kuyobora Colombia mu gihe bashyiraga imbere ibyo guca ubucuruzi bwa kokayine no kohereza mu nkiko zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bafite aho bahuriye n'iyi business kugeza ubwo wari umwungirije mu bikorwa bye byose Juan Jairo Velasquez yemeje ko ubwe yateguye anatanga amabwiriza yo kwica abasaga 300,000 bagiye bagira aho bagonganira n'ubucuruzi bwa kokayine ya Pablo Escobar uretse no gushyira mu kwaha ubutegetsi bw'igihugu cye. Pablo Escobar ni umuturage ku giti cye watangije intambara yeruye ku gihugu cye Colombia hitabazwa n'amahanga birangira n'ababikuye imbisasu ryamuhitaga nk'uko yari yitabaje mu guhitana abatari bake mu bo yahanganye nabo maze biba kuwicishije inkota nawe ngo wicishwe indi. Pablo Escobar mu bucuruzi bwa kokayine ku batari bake ngo mu mateka yose y'abantu kugeza ubu niryo bandi rihambaye ryabayeho. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2002 Emir Dateros Dolores Gaviria Berrio nyina wa Pablo Escobar imbere ya Kiliziya yavuye mu misa nyuma yo gutanga inoti nyinshi z'amafaranga ahereza ikivunge cy'abakene baje kumutegereza yarasohotse mu misa
ariko nayo ikaba yarigihariye ati kuva igihe Pablo yashyingurwaga buri kwezi hari misa yo kumwibuka ibera hano tukaboneraho n'umwanya mwiza wo gusangira n'abakene bitandukanye n'uko yavuzwe mu isi yose urugomo n'ubwicanyi yagizemo uruhare mu mujyi wa Medellin aho yari yarashinze ibirindiro kimwe n'ahandi henshi muri Colombia Escobar n'ubu aracyafatwa nk'intwari yafashije abaturage batari bake mu iterambere abakorera ibitari bike mu byo leta itabahaye cyangwa yananiwe bamujya inyuma mu buryo uretse no kuba intwari bamwe n'ubu bamusenga nk'imana yigeze kubana nabo mu isi Pablo Escobar uretse ibyo gushyira ubucuruzi bwa kokayini ku rwego mpuzamahanga agashinga inganda n'amashami menshi cyane yo kuyihererekanya ku kigero cyatunguye bose yanakoze na terrorism iterabwoba rishingiye ku ntambara z'amatsinda y'abacuruzi b'ibiyobyabwenge no guhangana n'abashinzwe umutekano n'ubundi bwicanyi bwinshi ubucuruzi bukurura ni ijambo ubwaryo ryahimbwe kubera ibikorwa bya Pablo Escobar na bagenzi be ryadukanwa na Perezida Fernando Belaúndetel wa Peru mu 1983 ahagana mu mpera z'1940 Colombia ni igihugu cyaguye mu mvururu zikomeye za politiki haduka intambara n'amashami menshi y'amabandi yitwaje intwaro nuko haje n'abo bise aba banditos aba bari itsinda ry'abasore n'inkumi b'abakene bishakiye imbunda bahinduka igisirikare nyacyo urugamba rwabo ari ukwambura abakiri ibyo batunze nabo bakabaho bagatunga n'imiryango yabo ariko babasha no guhirika ubutegetsi bagashinga leta y'amahama ashingiye ku isaranganya mutungo mu Banyakolombiya Mark Bolton wabikurikiranye akandika igitabo Ifokiwe Pablo Escobar La population de la Colombie, peut-être parce qu'elle était opprimée par le gouvernement ou harcelée par les révolutionnaires et les atumubare munini w'abanyakolombiya muri iyo myaka bashyigikiye aba banditos babagira nk'intwari n'abagambiriye kubarengera les révolutionnaires et les groupes paramilitaires éprouvaient de la sympathie pour les banditos appeal to the banditos abana b'abanyakolombiya mu miryango y'amikoro aciriritse bakoze bifuza kwegura intwaro bakibera aba banditos Pablo Emilio Escobar Gaviria nawe yari muri abo aho bari batuye mu cyaro cya Rio Negro mu birometero 40 kuva mu mujyi wa Medellin ise Abel de Jesus Escobar ari umuhinzi nyina akaba umwarimu kazi umuryango wa Pablo Escobar ntibari abahirwe ariko bari bifashije yabashije kujya mu ishuri yariga akanarangwa no guharanira gusangiza abandi ubumenyi yari afite muri ibyo bihe imvururu n'ubwicanyi byari ku kigero gihambaye muri Colombia Pablo Escobar yakoze abona abarwanyi bo mu mitwe itandukanye yariho bica abantu buri munsi ku buryo byari ibihe bigoranye cyane nk'uko umuvandimwe we Roberto Escobar abigarukaho nous avons beaucoup souffert car ma mère enseignait dans une école subventionnée par le parti conservateur ati twarahangayitse cyane mama yigishaga mu ishuri ryaterwaga inkunga n'ishyaka ry'abakonservateur rimwe hari abarwanyi bari babogamiye kurinda ishyaka ry'abaliberali bigeze kuza batwika iryo shuri bashaka no kutwica icyo gihe ingabo za leta nizo zadutabaye Mais l'armée est venue et nous a sauvés. Nuko bisazwe mu gice cy'Amerika y'Amajyepfo, Pablo Escobar yakoze mu ndangagaciro n'imyizerere ikomeye ya Kigaturika, kwita ku muryango we no gufasha abakene. Nyina Emilda ntigeze byibagirwa igihe cyose yagize icyo avuga ku muhungu we. Ati Pablo akiri muto cyane, yafataga isahani y'ibiryo namuhaye. Agasohoka akicara iruhande rw'ikibumbano mu ishusho ya Yezu twari dufite imbere y'umuryango agafata umugati cyangwa akanyama gato akareba Yezu akamubaza ati Yezu disi ese ubu ntabwo twasangira nibura ukarya kuri aka kanyama akimara gutangira amashuri yisumbuye Pablo Escobar yiganye cyane amatsinda y'abagenzi be b'amatwara ya gisosiyalisite bari bitaye cyane ku mitegekere ishingiye ku mpinduramatwara nk'izari zimaze kuba muri Cuba intwari yamenye muri ibyo bihe ku buryo yifuzaga kugira ikirenge mu cyayo yari Fidel Castro igikomeye mu byo yashimbye kuri Castro ngo ni ubwigenge budacagase guhangana kwigumura kurwana no guhirika ubutegetsi ibi ni byo Pablo nawe yakoze ngo yifuza gukora ku buryo yatangiye kugumuka no guhora mu mpaka n'abarimu no kurenga ku mategeko yose yo ku ishuri ntibyateye kabiri aza kwirukanwa azira kwiba ibisubizo by'ikizamini akanabikwirakwiza muri bagenzi be bose Pablo Escobar yahise atangira kunywa urumogi no gusiba ishuri akirwa azerera mu mujyi ku myaka 16 ishuri yarivuyemo ibi byose ariko ntibyatumaga adahora abwira abagenzi be ko adashobora gukena na rimwe kandi ko azatunga amafaranga menshi cyane ku buryo nuzahura nawe wese azayamuhaho ku kigero kinini gishoboka Pablo Escobar yarabizi neza ko afite amahitamo abiri yonyine kugira ngo ibyo abigereho harimo gukomeza kwiga cyangwa kujya mu mutwe w'amabandi muri myinshi yari iri muri Colombia muri icyo gihe umujyi wa Medellin yakuriyemo warindira ikomeye ku mabandi yakurikiranye neza amakuru yose ajyanye n'ibikorwa by'aya mabandi amenya uburyo bwose bwo kubona amafaranga menshi mu buryo bunyuranije n'amategeko yatangiye gushaka amafaranga ye ya mbere mu bujura bw'ibirango by'imva mu marimbi agasiba amazina ku misaraba n'amabuye biriho amakuru aranga imva akabishora ku isoko bamara kubigeza mu irimbi akagaruka kongera kubyiba gutyo gutyo yashinze itsinda rye ry'amabandi arariyobora anatangiza uburyo bushya bw'ubujura
mugihe abandi bibaga imodoka bakazigurisha ariko kenshi bikarangira bafashwe we yashatse ubundi buryo bwo kujya ziba ku bwinshi akazisenya ubundi agacuruza ibyuma byazo mu bice bitandukanye yibye nyinshi kugeza atangiye no kugeca abantu amafaranga ati munyishyure nimutabikora imodoka zanyu nzaziba kandi nta gihamya n'imwe muzigera mubona ituma bimenyekana ko ari njye wabikoze Pablo ku myaka 21 yari yatangiye kugira amafaranga atubutse akiba imodoka akazihindura ubundi zadacuruza akazihera inshuti ze itsinda rye ry'amabandi rirakura mu 1971 umukire Diego Echeverria wari utunze ubutaka bunini cyane naho akaba atarakundwaga n'abaturage benshi b'abakene bakodeshaga amazu n'ubutaka bye kimwe n'abakozi benshi yakoreshaga yaje kuburirwa irengero haciye iminsi murambuza kuboneka ndetse Pablo Escobar yitangariza ubwe ko ari we wamuhitanye ngo kubera uburyo yajujubyaga abakene kandi batabikunda abaturage b'abakene mu mujyi wa Medellin bishimiye urupfu rwa Diego Echeverria baririmba Escobar bamushimagiza bahera ko bamuhimba El Doctor n'akazina k'icyubahiro uhera ubwo bari bagiye kujya bamuhimba andi mazina menshi cyane El Patron Don Pablo El Señor El Magico El Pablito El Zar de la Cocaína El Duro El Capo El Patron del Mal El Robin Hood Paisa n'andi menshi cyane mu gihe Pablo Escobar yari amenyekana cyane nk'ibandi kabuhariwe ritunze amafaranga menshi kandi anashyigikiwe n'abaturage benshi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho urubyiruko rwishoraga cyane mu kunywa urumogi bisa n'ikintu kigezweho cyane kuva hagana mu 1960 urumogi ubwarwo ntirwari rukibahagije bari bakeneye ikindi kiyobyabwenge kibuyobya cyane kurushaho kokaine niyo bari bakeneye ku bwinshi urumogi baruvaho ibi byari bigiye gutangiza urugendo rw'ubucuruzi nyabwo Pablo Escobar yari akeneye agaha urubyiruko rw'abanyamerika icyo bari bakeneye ubundi amadolari nabo bakayamuhundagazaho ubucuruzi bwa kokaine yari business nshya ubwo Pablo Escobar yatangiraga kubijyamo nabwo ntiyahise ashoramo amafaranga ye yose yabikoraga nk'ubukomisiyoneri ubundi akagura kokaine yatunganijwe n'abandi akayigurisha n'abazi kuyirenza imipaka bakayohereza ku isoko ryo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Escobar uretse kubibanje no gucuruza ibintu byose bitemewe n'amategeko yarenzagaho kuba nicu wagiranye nawe ikibazo wese akanyigarurira ibye yarangiza akabyigamba ku mugaragaro ibi byamutandukanije n'andi mabandi asanzwe ku buryo bitamufasha igihe kinini guhinduka nk'umwami w'amabandi yose yo mu gihugu mu gihe gito Pablo Escobar niwe wari uyoboye ibikorwa by'ubucuruzi byose bya kokaine muri Colombia yari afite amafaranga menshi cyane yubatse ku butaka bugari inyubako z'agaciro ka miliyoni 63 z'amadolari ahita Hacienda Los Napoles mu bilometero 130 kuva mu mujyi wa Medellin akadege gato Escobar yifashishije mu kohereza kokaine ya mbere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kamanitswe mu marembo y'inyubako ze nk'umutako ku butaka bwa hegitari 300 aho yahimbye ibiyaga 20 ikibuga cy'indege na za kajugujugu pisine 6 na pariki irimo inyamaswa nyinshi z'amoko ataboneka henshi mu bucuruzi nk'ubu bw'ibiyobyabwenge Pablo Escobar yanigaruriye ubwamamare bwose bushoboka afasha abakene akurikirwa na benshi ariko nawe ubwe yaje gusa n'uwitangaje yumvikana yigereranya n'andi mabanda ahambaye yabayeho mbere ye yaguze imodoka yo mu bwoko bwa Berlin cyangwa Beetle yakozwe hagana mu 1930 ikaba yari irimo imyenge myinshi cyane y'amasasu akemeza ko yahoze ari ya Bonnie Parker na Clyde Barrow umusore n'inkumi nabo bamamaye cyane nyuma yo kwiyogoza Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bujura bwitwaje imbunda ku mabanki menshi ubundi Pablo Escobar akigereranya cyane n'umurwaje w'umunyamexique Pancho Villa Escobar yanyagije miliyoni nyinshi mu miryango y'abanyakolombiya bari abakene mu bihe bye yubaka imihanda ibibuga by'umupira w'amaguru yubaka n'imiturirwa y'amacumbi ku bakene kugeza ubwo yatorewe kuba substitute mu nteko ishinga amategeko n'umwanya bisobanura ko yagombaga guhagararira umudepite wese utabashije kuza mu nteko akamusimbura yari afite ububasha ku bintu byinshi mu gihugu kandi nawe akifata nk'undi munyapolitiki wese yari afite abantu be abakene bose n'abamikoro aciriritse aba yabitaga abantu be nabo bamufataga nk'umucunguzi kugeza nawe yifuje no kuba perezida wa Colombia ku murwa mukuru wa Colombia Bogota harabatangiye gutera hejuru bagaragaza ko Escobar yari afitanye akagambane gakomeye na bamwe mu bategetsi bamworoherezaga gukomeza gukora ubucuruzi bwa kokaine bwana Luis Galan wiyamamarizaga kuba perezida icyo gihe niwe wabanje gutinyuka kubivuga mu ruhame anabishimangira nanone yiyamamaza avuga ko azacuba ubucuruzi naho minisitiri w'ubutabera Rodrigo Lara Bonilla atangiza imishinga yo gushyiraho amategeko akumira abanyapolitiki bose bafite aho bahurira n'ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge ibi byatumye mu kwa mbere mu 1984 Escobar yirukanwa mu nteko ishinga amategeko urugendo rwe muri politiki ya Colombia rwari ruhagarariye aho ntiyeretswe umuryango ngo nawe asohoke mu mahoro mu mezi atatu gusa yakurikiyeho yahise yicisha minisitiri Lara Bonilla muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho ubutegetsi bwari bumaze guhagurukira ikibazo cy'ibiyobyabwenge no gutangiza intambara kuba bikwirakwiza Colombia yatangije ibikorwa byo guta muri yombi no kohereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari bakurikiranye ibi bikorwa byo kohereza amatoni menshi ya kokaine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aba nabo baje kwirindisha intwaro ziremereye ngo batatabwa muri yombi boherezwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bati cyiza nuko twapfira aha muri Colombia aho kuba muri gereza z'abanyamerika mu kwa 11 mu 1985 Pablo Escobar n'abandi yarafatanyije nabo bahisemo kwishyira hamwe ngo bereke Leta ya Colombia ko ibyo kubohereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa kubata muri yombi bizagorana cyane bikavamo n'intambara yeruye
Escobar yafashe amadolari menshi akodesha abarwanyi bagaba igitero gikomeye ku nyubako y'urukiko rw'ikirenga ku murwa mukuru Bogota ku manywa y'ihangu bikorera intwaro ziremereye intambara irarota. Igisirikare cya leta nacyo kiratabara, bayarasanye umunsi wose guhera mu gitondo bigera ku mugoroba abantu 97 bamaze kwicwa, aba barimo abacamanza 11 b'urukiko rw'ikirenga. Aba barwanyi boherejwe na Pablo Escobar bari bafite n'ubutumwa bwo gusenya inyandiko zose zijyanye n'ibyo guta muri yombi no kohereza abacuruzi ba kokaini muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ariho bajya kuburanishirizwa. Uvanye hibi Escobar na bagenzi be babashije kwemeza abaturage ko imvururu zose n'ibitero bidashira byose byari bifitanye isano n'imishinga leta yatangije yo gufata abenegihugu ba Colombia ngo bakoherezwa mu nkiko z'Abanyamerika byagumuye abatari bake. Urukiko rw'ikirenga rwihutiye kuburizamo amasezerano yo kohereza Abanyakolombiya mu nkiko zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko byongera gusubizwaho na perezida mushya Virgilio Barco. Escobar yongera kuba ku gitutu cyo koherezwa mu nkiko z'Abanyamerika, yarahizwe hasi hejuru muri Colombia yihisha mu bice bitandukanye, abagiye bamuhiga buri gihe yari afite amakuru kubarusha kumugeraho byaragoranye. Yari afite abamukoreraga mu nzego zose z'abashinzwe umutekano n'ubutasi kimwe n'abanyapolitiki, kongeraho n'umubare munini cyane w'abaturage b'abakene bari bamuri inyuma. Mu 1989 Escobar wari umaze imyaka itatu yihishe ngo adatabwa muri yombi, yagerageje kumvikana n'ubutegetsi bwa Colombia ngo yigaragaze bamufunge ariko ntibamwohereze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi leta yarabyanze, ni kosa rikomeye Pablo Escobar yaragiye kubaryoza. Byari bihe Colombia yari iri mu matora y'umukuru w'igihugu, uwahabwaga amahirwe menshi yo kuba perezida ari Luis Galan niwe wari ushyigikiye ko ubucuruzi bwa kokaini buhagarikwa n'ababukora bose bagatabwa muri yombi, abandi bakoherezwa mu nkiko z'Abanyamerika. Uyu yaje kuzamuka imbere y'imbaga y'abari bamushyigikiye ngo abagezeho ijambo yari yateguye, ako kanya abarashwe n'uwo Escobar yari amaze kohereza kubikora. Luis Galan agwaho. Mu mezi atatu yakurikiyeho Escobar yohereje abantu batega igisasu mu ndege ya kompanyi ya Avianca. Undi mukandida ku mwanya wa perezida Cesar Gaviria wari umaze gusimbura Luis Galan yagombaga kugendamo. Iyo ndege mu minota itatu igihaguruka ku kibuga cy'indege yarasandaye, abari bayirimo 107 bose barapfa. Gaviria nyuma byaje kumenyekana ko iyi ndege atarayirimo, birangira n'abaye perezida wa Colombia. Pablo Escobar nubwo yahigwa gatyo niko ubucuruzi bwa kokaini bwinjizaga amadolari menshi, ariko urugomo n'ubwicanyi bihuzwa na business ye nabyo byakomeje kuzamuka kugeza ubwo mu mujyi wa Medellin honyine nibura abantu 200 bicwaga buri cyumweru mu rugamba rwo kwigarurira amasoko ya kokaini cyangwa bafite aho babangamiranye mu nyungu zabo. Pablo Escobar wari ufite imyaka 40, ikinyamakuru Forbes cyagaragaje ko yari umwe mu baherwe ba mbere mu isi, ngo yari afite miliyari 6 z'amadolari, ariko izina rye rikagaragara no ku rundi rutonde ruhabanye n'uru. Yari ari mu b'imbere bashakishwa bikomeye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubera ibikorwa byo kwinjiza kokaini muri iki gihugu. Hashinzwe umutwe w'ingabo kabuhariwe zifite inshingano zo kumuta muri yombi, banafatanya n'abanyamerika kumuhiga. Niwe muntu wari utingitse muri Colombia yose, akanabibanda iryamamaye kurusha ayandi yose icyo gihe mu isi. Bakoresheje ubutasi, itumanaho kabuhariwe n'ubuhanga bwose bwashobokaga muri ibyo bihe, hashorwa n'akayabo ka miliyoni nyinshi z'amadolari y'abanyamerika ngo Escobar atabwe muri yombi. Bazanye utudege duto tw'ubutasi twari duhenze cyane Beechcraft tw'agaciro ka miliyoni 50 z'amadolari y'Abanyamerika. Utu twirirwaga tuzunguruka mu kirere cy'aho bakekaga ko Escobar yaba yihishe, bashinga n'iminara hirya no hino mu gihugu ngo bakurikirane ibiganiro byose kuri telefoni, bizera ko rimwe bazabiheraho bavumbura ubwihisho bwa Escobar. Uko abafatanyabikorwa n'abambari ba Escobar bagendaga barasuka umwe ku wundi, yaje kubona neza ko nta kabuza nawe bizarangira atawe muri yombi cyangwa yishwe. Yahimbye indi mibare mu byumweru bitatu Cesar Gaviria yakigera ku butegetsi mu kwa munani 1990, Escobar yatangije ibikorwa bihambaye byo gushimutira rimwe abantu batari bake bo mu miryango y'abaherwe n'abacuruzi b'abagenkanda kimwe n'abanyapolitiki, akizera ko bazashyira igitutu gikomeye kuri leta ikareka ibikorwa byo kumuhiga no kumwohereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni nako byagenze, nanone ibi byaje guhagarikwa. Mu kwa gatandatu 1991 mu buryo butunguranye Pablo Escobar nawe yahise yigaragaza ati icyo ngaho ni mumfunge, ariko ibyo kunyohereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibyo njye ntigeze nkozwa na rimwe. Leta ya Colombia yahise itangariza isi yose ko Pablo Escobar yatawe muri yombi kandi yagejejwe muri gereza. Nyamara Escobar ubwe niwe wubakishije iyo nyubako atanga n'amabwiriza y'uburyo igomba kubiteye, ubwe yanihitiyemo abagomba kumurinda n'abandi bagororwa agomba kwibandamo nabo. Ni gereza yiswe Katedrale mu bice bya Envigado hafi cyane n'inshuti ze n'umuryango. Yari hoteli, ntiyari gereza. Hari ibibuga by'imyidagaduro, aho kubyinira no kunywera inzoga ndetse n'ibindi byose byo kwishimisha. Yahabaye mu birori bidashira. Nta mupolisi cyangwa umusirikare n'umwe muri Colombia wari wemerewe kugaragara mu bilometero 20 hafi yaho hiswe gereza Pablo Escobar byitwaga ko afungiyemo. Yagiye asohoka kenshi akajya kwirebera imikino y'umupira w'amaguru mu mujyi wa Medellin, akanagaragara mu zindi nzu z'imyidagaduro muri ibyo bice bya Envigado. Ntabwo yari afunzwe mu by'ukuri. Icyo ubutegetsi bwa Colombia bwari bwungutse no kumvikana nawe, urugomo n'ubwicanyi yakoraga bikaba bihagaze, ariko n'ubundi yakomeje kugenzura ubucuruzi bwe ndetse n'ubwicanyi yakoraga burakomeza. Abamukoreraga bamwe muri bo babonye batakimubona iruhande rwabo buri munsi, batangira kumwiba amafaranga. Yabazanye aho byitwaga ko afungiye, benshi abatobora amavi, abakuramo inzara n'amaso mbere yo kubiciraho. Ibi byose bimaze kumenyekana, noneho rubanda bongeye kugumuka basaba ko Pablo Escobar yicwa cyangwa agafungwa by'ukuri.
Perezida César Gaviria yabuze amahitamo asaba ko Escobar avanwa Envigado akajyanwa muri gereza nyayo. Escobar yarabimenye atanga ruswa arahava rihungira. Mu kwa karindwi mu 1992 Pablo Escobar yarafite imyaka 42 nanone ahitamo kongera kubaho yihishe. Amatsinda y'abasirikare kabuhariwe bongeye kumuhigira kutamubura bafatanije n'Abanyamerika. Inshuti ze zatangiye kugenda zimuvaho umwe ku wundi. Perezida César Gaviria yari yarangije kurahira ko atazongera kumvikana nawe. Guhigwa kicwa nicyo cyemezo cyafashwe. Ibyo kumufunga ntibyari bigitekerezwaho. Escobar yongeye gutangiza ibikorwa by'iterabwoba ngo asunikire ubutegetsi kongera kumvikana nawe. Mu kwa karindwi mu 1993 yateguye igitero cy'igisasu cyatezwemo imodoka gihitana 21 rwagati mu mujyi wa Bogota. Abaturage bahoze bo muri inyuma bamuvuyeho bahimba n'amatsinda yihariye yo kumuhiga mu gihe ngo babonaga abapolisi n'abasirikare bisa naho byabananiye. Havutse itsinda ryiswe Los Pepes rihuriramo abafitanye isano n'abantu bose Escobar yishe cyangwa yicishije kimwe nabo yagiranye ibibazo bose mu bucuruzi bwe. Inyubako ze zatangiye gushumikwa ndetse n'ibisasu bitegwa hirya no hino aho yari afite ibikorwa. Abari bafitanye nawe imikoranire ya hafi cyangwa yakure bibasiwe bitoroshye n'aba Los Pepes abica batari bake. Uko yahize abantu agakurikira ubwoba ku bandi amabi yose yishoyemo yaramugarukiye kuri inshuro niwe wabaye umuhigo ntiyarakira umuhigi. Yagerageje guhungisha abo mu muryango we ngo bave muri Colombia ubutegetsi burabyanga. Mu 1993 itsinda rye ry'ubucuruzi bwa cocaine Medellin Cartel ryarasenyutse burundu. Ku ya mbere mu kwa 12 mu 1993 yari yujuje imyaka 44 yaramaze umwaka wose atarahura n'umuntu n'umwe wo mu muryango we. Ubukeye kwihagararaho biranga kandi yarabizi neza ko navugira kuri telefoni abamuhiga baza kumenya aho aherereye. Ahamagara umuhungu we Juan Pablo n'umugore we ibiganiro biratinda bihagije ngo aho yari aherereye hamenyekane. Inyubako yahamagaje telefoni aherereyemo yahise imenyekana yarihishe n'ubundi muri Medellin. Ako kanya iyo nzu yahise izungurukwa n'itsinda ry'ingabo ryaho ubutumwa bwihariye bwo kumuhiga. Pablo Escobar n'umwe mu bari bashinzwe umutekano we bagerageje kwirwanaho. Escobar asohoka nawe n'imbunda ebyiri arashishiriza rimwe agerageza kwirwanaho no guhunga ariko araswa amasasu atatu rimwe rimwahuranya umutwe arapfa. Ku itariki eshatu z'ukwa 12 mu 1993 ibihumbi byinshi by'Abanyakolombiya birunze mu mihanda bakurikira umurambo we kugeza ushyinguwe babyibonera. Kuri bamwe byari ibyishimo ntagereranywa abandi bababaye bitoroshye. Ibya Pablo Escobar birangirira aha ariko yasize imitungo itabarika indi yafatirwa indi guma mu maboko y'umuryango we. Uko biri kose amateka yose ya Colombia urugomo rwarambye muri iki gihugu n'ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge n'ubucakura butandukanye nko guhambira kokayine mu dupira dukweduka ikamirwa abayicuruza bakayigendana mu nda kimwe no kwirundaho amafaranga menshi bene aka kageni byose n'ubu biracyahozwa na Pablo Escobar.